Igitondo cyiza, mbanje kubasuhuza mwebwe munkurikiye kuri iyi channel yanjye, mbibutsa gukanda subscribe mugafungura n'inzogera tugakomeza tukabana gatanu kuri gatanu. Ubu ngiye kubagezaho amakuru y'imikino uyu wa gatandatu ku itariki 23 z'ukwa gatanu 2026. ubu ngubu ngiye kubabwira abakinyi 30 batoranyije aribo bagiye kuzahanganira ariya manota. Abo bakinyi rero harimo aba Rayon Sport, hakaba harimo aba APR, hakaba harimo aba Polisi. Nyine ni abakinyi b'amakipe agiye atandukanye. Rero wowe uri kunyumva, reba video paka irangiye ubashe kuba wamenya ati uyu mukinyi niwe uza kukana aya manota. Abafana nibo bagiye guhitamo abakinyi bashobora kuba bazakukana aya manota, kandi abakinyi uza kubona muri video batarabahaye amanota yabo, barabibiye cyangwa barababereye, uze kwandika muri komenti uvuga ati aba bakinyi barabibiye cyangwa aba bakinyi barababera. Burya ibibazo aba ari ibyo abafana baba batanze. Iyo watanze igitekerezo nawe barakumva, ntago baguheza. Nabo baragenzura bakareba ati ibintu bigenda neza cyane. Bamwe muri mwe mutegereje kumva abo bakinyi, reka nze bagutundikire urutonde. Reka duhere ku bakinyi b'ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport umukinyi wa mbere araza yitwa Foronganye, ariwe mukinyi wa mbere watsinze ibitego byinshi muri Rayon Sport. Umukinyi wa kabiri araza bamwita Muhire Keve, akaba ari watsinze ibitego byinshi. Ubwo tugiye kurebera hamwe umukinyi wa gatatu. Umukinyi wa gatatu bamwita Yusufu nawe ari mu batsinze ibitego byinshi muri Rayon Sport. Uwa kane tugiye kuhasanga tuhasange umusore bita Ndayishimiye ari mu bantu batsinze ibitego byinshi muri Rayon Sport. Uwa gatanu turasanga umuhungu bita Iraguha Jihad, akaba ari we musore wa nyuma watsinze ibitego byinshi muri Rayon Sport. Ubwo tukaba tugiye ku ikipe ya APR rero akaba ariyo yabashe kuba yatsinda ibitego byinshi, akaba ariyo ifite n'abakinyi benshi babashe kuba batsinda ibitego byinshi. Reka turebe ku mwanya wa mbere turasanga uwo bita Ruboneka Jean Bosco. Ku mwanya wa kabiri turasanga Niyomugabo Claude. Umwanya wa gatatu turasanga Pavel Nzira. Umwanya wa kane turasanga Nshimiyimana Yunus. Umwanya wa gatanu turasanga Mugisha Gilbert. Umwanya wa gatatu turasanga Jibril. Umwanya wa kane turasanga Niyigena Kerema. Reka turebe abandi bakinyi babashije gutoranya mu yandi makipe agiye atandukanye. Ikipe ya Kiyovu niyo yatoranyijwemo umuhungu bita Habimana Yves. Ubwo akaba akinira ikipe ya Kiyovu Sport. Hakaba hari ikipe ya Rutsiro yatoranyijwemo umuhungu bita Usabimana Olivier, akaba akinira ikipe ya Rutsiro. Ikipe ya gatatu akaba yaratoranyijwemo umuhungu bita Joseph, akaba akinira ikipe ya Marine. Ikipe ya kane akaba ari ikipe ya Muhazi United, ikaba yaratoranyijwemo umuhungu bita Uwumukiza Obed. Akaba ariyo makipe yabashijwe kuba yatoranywamo abasore 30, ariko hakaba hari n'abandi basore baba batashize ku rutonde. Abo basore baba batashize ku rutonde ni abasore baba baratsinze ibitego bikeya, baba baracyari mu irushanwa. Kandi nawe ugomeza kudukurikira, tukwibutsa gukanda subscribe ugafungura n'inzogera
kugira ngo ujye ukomeza ubona ibiganiro tujya tubaha 5 kuri 5. Ciao ciao, murakoze kandi mugire ibihe byiza.